uyu muhanda urajya mu Simba da Prayer hari ibirindiro bikuru by'ibyihebe umujyi waraye ufashwe ibyihebe bigakwira imishwaro ariko ibyo byihebe byagiye bifunga inzira umuhanda bikawuziba ibyo bita gutega ambush aha rero inzego z'umutekano z'u Rwanda polisi y'u Rwanda bafatanyije n'ingabo barimo baragenda bafungura uyu muhanda mbese ni kimwe mu bikorwa bikurikiye kugira ngo bagende batunganya ahari hameze iminsi habera imirwano sibyo gusa kandi polisi y'u Rwanda iragenda inareba imirambo y'ibyihebe byishwe kugira ngo ivanwe aho yagiye itakara cyane cyane ku mihanda hanyuma nayo ihabwe agaciro kayo nubwo nyine ari ibyihebe iki rero ni igikorwa cy'ingenzi tubonye nyuma y'umunsi umwe umujyi wa Mosimba da Praia ubohowe n'ingabo z'u Rwanda hamwe na polisi y'u Rwanda bafatanyije n'iza Mozambique Jean-Pierre Kagabo Mosimba da Praia.